Audio Jungle. Ikaze mu kiganiro ejo heza isaha y'urubyiruko kuri Isango Star TV. Ndizera ko wakomeje kunyurwa na gahunda za Isango Star TV. Tugeze muri mwanya rero hariwe urubyiruko, tuganira n'urubyiruko rutandukanye rufite ibyo rukora ko rwiteje imbere. Ahangaha nyiri rwiteje imbere kugira ngo baduhe inkurumamo yuko batangiye kuva batangiye ko haba kwigishoro igitekerezo cyavuye kugira ngo ibyo bakora babikore kugeza ubwo nyine bageze ku cyo bifuza kugeraho. Tuganira bo baduha iyo nkurumamo y'urugendo banyuzemo kugira ngo babere abandi bajene nyine umwarimu mwiza. Buryo umwarimu mwiza n'umwarimu kwigisha aguha ingero, ariko nagari bonye tugarukaho gusa tukaba tunaganira n'abandi bafite ibyo bakora bitandukanye, atari n'abajene gusa bafite ibyo bakora bitandukanye, yaba ari muri politike cyangwa yaba ari muri business, ariko biteje imbere atari abajene gusa, bafite icyo bagira inama urubyiruko ku kijyanye no kwiteza imbere. Ngira ngo rero icyo tugiye kugaruka kuri uyu munsi, ni buri umujene wifuza kugira ejo heza ugatera imbere, nakubwira ati fatika y'ikaramu kuri uyu munsi none wo tugiye kuganira nawe, icyo akubwire wandika kuko afite aho yavuye, afite naho yageze, afite benshi barenga ibihumbi 10, barenga ibihumbi 30 kwera itekerezo cyiwe yagize aho avana bagira aho bigeza. Uri buze kuba umwe muri bamwe aza gufasha kuri uyu munsi. Nakubwiye ngo rero fatika y'ikaramu, ibyo akugiraho inama wandike. Na wundi rero akaba ari Eric Rukundo Sebasore, tujye kuganira kuri uyu munsi. Akaba akuriye umuryango witwa Bright Future Cornerstone, ukaba ari umuryango udaharanira inyungu ariko ufasha urubyiruko n'abandi bantu bose bashaka kwiteza imbere, ari mu bijyanye na tekinoloji, mu bijyanye no guhanga umurimo, mu bijyanye noneho nuko wakitwara mu gihe ugiye gusaba akazi, mu bijyanye n'ubuyobozi. Bako muri izo mpande ukari enye niko Bright Future Cornerstone ihagarariye na Eric Rukundo Sebasore bafasha ababagana umunsi ku munsi. Tugana nawe rero atubwira aho yakuye igitekerezo cyo gushinga uno muryango, abo yafashije mu gihe umaze n'intego n'intumbero bafite ahazaza. Nizera ko biraza kugufasha. Komeza kuri kiganiro ejo heza. Iyi ni Isango Star TV, nge ndisibo Orgene. Ntujye kure, dukurikire Eric Rukundo Sebasore. Nitwa Rukundo Sebasore Eric, nkaba ari giye uhagarariye kandi washinze ikigo cyitwa Bright Future Cornerstone. Ahanini icyo gikora ni ukwigisha urubyiruko kwihangira umurimo ndetse no guhanga ibikorwa bihindura ubuzima bw'abantu benshi. Ikindi tukanabigisha ikoranabuhanga kugira ngo bihute mu iterambere. Tubafasha gutahura impano bifitemo ndetse n'ubumenyi ngiro bakabyifashisha mu guhanga ejo heza. Watangiye wenda igitekerezo cyatangiye nkiga kuri kaminuza kera muri 2004. Nigaga muri kaminuza y'u Rwanda Huye. Nabonaga rero muri make ikibazo gikomereye urubyiruko cyangwa se abantu twahigaga, twibazaga ngo niki cyahatuzanye. Nge nicyo kibazo nakundaga kubaza abantu, bamwe bagasubiza ngo ni kugira ngo bazabone akazi, abandi ni kugira ngo bazabone amafaranga. Ariko ikigaragara nuko mu bushakashatsi igihe nikoreye ku giti cyanjye ndiyo, nuko impamvu abantu bajya kuri kaminuza cyangwa ku ishuri ari ukugira ngo barusheho kubona ubumenyi butuma babasha gushakashaka, bagashaka ibisubizo ku bibazo sosiyete cyangwa se abaturage baba bafite,
iyo rero babonye ibyo bisubizo nibyo bamwe bashobora kugura bikaba byavamo business cyangwa se bikavamo izindi serivisi zifasha abatuye igihugu. Ibyo rero byari ubushakashatsi ndaza muri 2007 ndabigerageza hano i Kigali, aho buri kwezi nahuraga n'abantu byibuze 20 mu gihe cy'imyaka 3, bari bageze hafi 600 cyangwa 1000. Noneho 2011 rero nibwo nabitangije ku mugaragaro mu buryo bw'ibikorwa bijya ku bantu benshi, bihura n'abantu benshi. Byatangiye muri 2011. Nk'uko nabivugaga hejuru rero, abajene banyuze muri gahunda zacu, dufite amaserivisi 4. Rero abanyuze muri gahunda ijyanye no guhanga umurimo, twigishije dukoresheje ikoranabuhanga cyangwa tubonanye amaso ku maso ni 10,000. Noneho abo twigishije ibijyanye n'ubuyobozi no guhanga ibikorwa bihindura ubuzima bw'abantu bo ni 2,000. Abo twabashije noneho gufasha kwiga tekinoloji ni abantu 50,000. Ahanini abo ngabo ni abana batoya, kuko twemera ko iyo umuntu yigishijwe akiri mutonya akabona ubumenyi ngiro akiri mutoya, agafunguka akiri umwana mutoya, akiri urubyiruko utarahageza mu myaka 18, usanga ari bwo akuze noneho afite imbaraga mu kugira ngo agere ku cyo ashaka. Niyo mpamvu rero aho ngaho twashyira imbaraga cyane. Abandi twafashije wenda ubajije ngo business zihari zimaze kuba create cyangwa se zirimo abantu 100 rwose, twakubwira ngo bo barahari. Ariko ibindi byo bijyanye no kubigishiriza kuri tekinoloji, ubundi bakaza muri gahunda zisanzwe. Abandi tumaze gufasha kuva icyo gihe ni abantu bitabira gahunda yitwa JobNet. Buri mwaka haza urubyiruko rurangije kaminuza, abantu batari munsi y'1,000. Rero abarenga 5,000 bose bamaze kwigishwa uburyo bashobora kwishakira akazi. Tubigisha uko bakora CV, twarangiza tukabigisha uko bakora interview. Ariko ibyo byo tubikora tufatanyije na gahunda yashyizweho n'umujyi wa Kigali yitwa JobNet. Ubu ngubu ikaba igiye no kugera yarageze no mu tundi turere nka Musanze ndetse n'Huye. Iyo gahunda rero ni gahunda iba yashyizweho na leta, natwe tukaza turi abafatanyabikorwa kugira ngo yihute. Urumva umuntu yavuga ko abantu barenga 60,000 bamaze kugerwaho na gahunda yacu, kandi mu buryo bukomeza. Ndabanza guhera ku mpamvu nyamukuru, njye no ku mbogamizi, noneho nkize no kuri uwo musaruro. Impamvu nubwo nari nayikomojeho mbere ntangira, ariko iyo urebye mu myaka 500 ishize, nibwo hajeho gahunda ku isi yari ijyanye n'icyo bita revolution industrielle. Ni ukuvuga ngo abaturage muri rusange babaye nk'aho bahinduye uburyo bw'imibereho, kuko mbere y'iyo myaka wasangaga batunzwe no guhinga no korora ndetse n'ubugeni. Ariko mu 1500 nyuma yaho icyajeho nuko batekereje yuko bashobora gushyiraho inganda, nuko noneho abantu bakajya gukora n'uburyo bwo. Ubwo rero hajeho kugira ngo abantu babashe gukora muri izo nganda babikora neza mu buryo bunoze, hajeho gahunda yo kwigisha abantu. Noneho ugasanga umuntu yigishwa uburyo azakora kontabilite, uburyo azakora mbese bya bintu bijyanye no kuzakora muri urwo ruganda. Usanga rero uburyo bwo kwigisha cyangwa twakita systeme ya education iganisha yuko buri muntu yiga ariko azarangiza ajya gukorera umuntu. Iyo rero ni imbogamizi cyangwa se ni ikibazo
mu myaka y'ibihumbi muri iki kinyejana gishya cya 21 cyangwa se millennium ya gatatu, ikinyagihumbi cya gatatu, usanga ari kisa nkaho kidukomereye cyangwa gikomereye abatuye isi muri rusange, kubera yuko kujya gukorera abandi za nganda ubona ari nkeya. Noneho muri ibi bihugu byacu niho twakavuga yuko ahubwo birebye wenda nk'iyo bamamaza made in Rwanda, niho kuvuga ngo tugire inganda iwacu. Ubu nyine nibwo ahubwo izo nganda abandi babonye mu myaka 500 ishize, twebwe ubu ngubu nibwo turi gutekereza kuzigira. Bivuze rero yuko uburyo bwo kwiga twari dufite bwasaga nkaho bwajyaga ahantu za nganda zitari. Noneho ugasanga umuntu ararangiza bitewe n'uko gahunda ya leta yo kugira ngo buri muntu wese yige yaje, noneho umubare munini w'abantu baza kwiga barangije kwiga uza usanga za nganda ari nkeya, noneho akazi karabura. Ariko mu by'ukuri ubwo buryo ntabwo ari bubi, nta nubwo bwari bubi, kuko bwatungishije abantu imyaka 500 yose. Bivuze ngo rero n'uyu munsi natwe tugira inganda nyinshi, kwiga n'ubundi biracyafite akamaro. Rero nkatwe nka Bright Future icyo twakoze ni uko twinjiye muri rwa rubyiruko, tukajya tujya kuri kaminuza, tukajya muri abo ngabo bakirangiza, tukabigisha noneho umumaro noneho kugira ngo babe bakihangira. Ariko noneho tukanabigisha nuko bibaye ngombwa akazi kabonetse nyine bagomba kuba bafite ubwo bumenyi bwo kwandika CV neza, uburyo bigaragaza kuri technology, kuri internet. Ikindi wenda cyihariye dushyiramo kijyanye no kugira ngo bayobore ibikorwa bihindura ubuzima bw'abantu benshi, nuko buri muntu wese uje muri gahunda yacu tumuhareza akanya ko kugira ngo abe umuvolontaire, akagira community experience. Icyo tuba dufite amasomo twateguye agenda akigisha, akayigisha urubyiruko, yaba ayo muri technology, yaba ayo guhanga umurimo, yaba n'ay'ubuyobozi, ayo twakita leadership. Mu kubigisha dufite amasomo atandukanye, wenda naza kuza kuyanyuramo, ariko abarenga 10,000 ayo masomo yose barayigishije. Dufitemo nk'isomo rivuga ngo ideas to action. Ibyo ngibyo bituma ubasha kurema igitekerezo, noneho tukanakwereka no kugishyira mu bikorwa. Dufitemo nk'isomo rivuga pathway to success. Aho ngaho tukwereka inzira zitandukanye wakoresha kugira ngo ugere ku cyo wifuza mu buzima, ku buryo buri myaka 10 yawe usanga uzi icyo uzagera. Nk'uko nanjye uyu munsi imyaka 10 ndangije nzi icyo nagezeho gifatika, ariko imyaka 10 iri imbere mfite ibindi. Ni ukuvuga ngo iyo tukwigishije pathway to success ubasha gutahura aho ugana kandi ukagenda ushyiraho n'intego. Tugira n'irindi somo ryitwa pathway to prosperity. Ibyo ryo ryigisha umuntu kuzigama ku buryo mu gihe cy'imyaka 10 cyangwa ariko 5, niba wabonye akazi uhembwa cyangwa ukora business, tujya twigisha abantu ugahera ku kuzigama uhereye kuri 20% byayo ubona kuzageza ahantu uzagera kuri 60% byayo ubona. Kugira ngo rero uhagere nyine tukwigisha uburyo butandukanye ushobora kongera aho amafaranga aturuka. Muri make umuntu yavuga byinshi ku bijyanye n'umusaruro kuko ugaragara. Imbogamizi usanga twarahuye nazo cyangwa n'urubyiruko ruhura nazo ni imitekerereze cyangwa se ni imyumvire. Ikindi ni uko tutaragera ku rwego, reka mvuge wenda nko ku mikoranire yo kugira ngo nk'ibikorwa nk'ibi ngibi birusheho kwaguka. Usanga twebwe tutaragera ku rwego rwo guha agaciro ya miryango cyangwa se za entreprise zo mu gihugu. Waba ushaka imikoranire wenda n'ikigo runaka cyangwa reka tuvuge minisiteri, ntabwo baba ubona barashyikira cyane kumva yuko n'abantu bo mu gihugu bashobora gukora ibintu byagutse cyangwa se bashobora kwitangira abandi.
bakumva ko nyine abanyamahanga, reka mvuge abaturuka muri ya bihugu byo mu burengerazuba bw'isi, usanga nyine hakiri iyo myumvire y'uko ari bo babishoboye, cyangwa se imyumvire y'uko byanze bikunze kubikora ngo bisaba amafaranga menshi, ariko hari n'igihe gusa bisaba umwanya. Rero ngarutse ku kibazo wari umaze kumbaza, uvuga ngo ese umuntu yari akwiye kujya kwiga akurikiye iki cyangwa se ashaka iki. Ngewe njya kwiga wenda nabanje kugendera nyine ku byo mbona bisanzwe, ntabwo nize mbere y'ibihumbi 2000 muri segonderi. Rero urumva iyo ukiri umwana ubundi uyoborwa n'ababyeyi, ibyo bakunda nawe nibyo ujyamo, aho bakujyanye niho wisanga. Rero uyu munsi wajya kwiga, nakumva ko giye yagombye kwiga nk'umuntu ugiye gushaka ubumenyi, cyangwa se reka mbivuge mu cyongereza clarity, gufunguka kugira ngo azabashe gukora ibintu bitandukanye. Jewe niko mbyumva. Bivuze ngo rero umuntu yagombye kwiga afite intego, ntiwige gusa byuko bandihiye Minerivare ngo ngende kwiga, cyangwa leta yampaye buruse ngo ningende ngeyo, ubundi ukagenda warangiza imyaka niko ndarangije. Oya, wari ukwiye kurangiza uvuga ngo mavanye inshuti z'umumaro wenda 100 dushobora gukorana mu bintu bitandukanye. Nvuyeyo ariko ndafungutse, nshobora kwihangira ikintu. Muri make nagiye kwiga uburyo bwo gushakashaka, nkahimba ibisubizo bishya, nkazana serivisi nshya, nkazana product nshyashya. Yaba twese twavagayo tumeze gutyo, yaba twajyanagayo kandi aricyo tugambiriye. Dufate niba muri vision 2050 bavuga ngo hazaba hakenewe inzu 800,000. Ni ukuvuga ngo uyu munsi umwana mutoya wiga muri segonderi ntabwo yagombye kuba asoma amakuru akamenya ko ariko bimeze iyi Kigali mu myaka iri imbere muri 2050 hakenewe inzu hafi 1 miliyoni. Noneho icyo asabwa, izo nzu rero ntabwo zizava mu kirere ngo zigweho, ahubwo akeneye kujya kwiga civil engineering kugira ngo azagire uruhare mu kuzubaka. Ni ukuvuga ngo umuntu yagombye kwiga agahitamo n'ibyo yiga, ariko ari n'umuntu wemera gusoma, agasoma amakuru, agareba na vision y'igihugu mu myaka runaka, akavuga muri iyo myaka rero ushobora kuba nize mine, noneho nanjye nkagira uruhare mu kugera kuri ya vision. Ibyo rero bizatuma mbasha kubona imibereho, ngira uruhare mu guteza imbere igihugu, ariko nanjye nibeshaho mbona ikintunga. Ni ukuvuga ngo rero ujya kwiga yari akwiye kujya no gutekereza kuri izo growing sector, aho ngaho cyangwa se ibice bisa nkaho bigezweho. Umubyeyi akavuga ngo umwana wanjye mujyanye kumwohereje kwiga, ariko impamvu ndi kubikora ni uko mwifuriza ejo heza. Cya kabiri ni ukwifashisha Mineduc, ishyiraho gahunda nyine rusange, nayo ikwiye wenda hari kongerwamo ni icyo kintu cya career guidance mu mashuri matoya ya segonderi, ikintu cyo kuyobora abantu ibyo bazaba, ibyo bazakoramo, ibyo bashobora guhanga, ntibizire kuri kaminuza, ahubwo bikazira akera akiri mutoya, akiri kuri segonderi. Kugira ngo umwe muri twebwe dufitemo ibice bibiri, nk'uko navuze ko inari social enterprise. Mbisobanuye ikora ku buryo, ni uburyo bushyashya butari umuryango udaharanira inyungu, ahubwo ari umuryango uharanira inyungu rusange. Kugira ngo rero ubashe kugera kuri ibyo bikorwa, biba bisaba kenshi yuko ugira uburyo bwo kugira ngo nawe ukore autofinancement. Kuba rero twebwe iyi ngiyi ni igikorwa natekereje, nkajya nkoresha ubushobozi bwanjye kugira ngo mfashe abantu. Noneho tubikora nka social enterprise, harimo igice kimwe kiri business,
oriented, hakaba n'igice kindi kiri social oriented. Kuri iyo part rero ya social oriented dufitemo gahunda yitwa IPS cyangwa se Inclusive Prosperity Services. Ni ukuvuga ngo aho ngaho ikintu dukoramo twemera yuko cyangwa nkoresheje ijambo ry'icyongereza bavuga ngo connected we prosper. Ni ukuvuga ngo dufatanyije turi hamwe twatera imbere. Aha ngaha rero muri icyo gice, muri iyo porogaramu yacu niho tuvuga ngo umuntu ufite ubumenyi ushobora kuba ufite akazi kwa gatanu nyuma ya saa sita, ukaba uri muruhuka kwa gatandatu, ku cyumweru, iyo minsi 3 kavuga ngo ariko hari ubundi bumenyi mfite numva bwafasha undi muntu, ukaza ukabutanga ku buntu. Ubwo no kwanga iyo twateguye amahugurwa watuvugisha tukamenya expertise cyangwa inararibonye yawe, noneho ukaza ugatanga ugasangiza ubumenyi bwawe abandi bantu ntawamenya hari icyo bifasha undi muntu. Nk'urugero nkanjye ibyo nkora usanga mfitemo nk'ibintu bijyanye no gukora skills za editing zo gukora video n'iki. Ni ibintu bigisha umuntu umujene wowe ukaba utabigisha ngo biguha amafaranga menshi cyangwa binayaguhe, aho ugasanga ubyigishije umujene waragiye ahise yirwana habayeho. Rero kugira ngo umuntu atugane nuko aba afite umutima wo guha abandi, to give back to your community. Kandi ibyo ngibyo gusa nta mafaranga bisaba, ni umwanya gusa utanga ukavuga ngo ngewe nzatanga amasaha 3 nze nigisha abantu, mbereke uko nakoze CV, mbereke uko nagiye nakoze interview, mwereke uko nagiye bwa mbere bikanga, bwa kabiri bikanga, bwa gatatu bikanga, cyangwa nakoze interview hari abantu 2,000 nuko tuvamo turi 3 turatsinda wa ukabiganiriza umuntu agahitamo na yuko nubwo uyu munsi bitamukundiye n'ubutaha bishobora kumukundira. Igice cya kabiri ni wa muntu uvuga ngo ngewe ndumva nanjye nagira uruhare, nkavuga umwana mutoya cyangwa se umuntu ukiri mutoya akamenya aho azaganisha ubuzima bwe, akamenya kariyeri ye akiri mutoya. Juste ma présence kuhaboneka tugiye ku kigo cya secondaire, kavuga nanjye naboneka nanjye aho nigeze kwiga, umuntu akagira iyo initiative akavuga ati ngiye numva nabikora. Umuntu rero wumva muri we avuga ngo nasubira ku kigo nigeze kwigaho, kuko nge nabaye umugabo, nabaye umugore, nabaye umuntu usobanutse, ashaka gusubirayo ngene babwire ibanga ry'ubuzima ko nanjye nabigenje ko nabo bishoboka. Umuntu rero uhorana uwo mutima, uwo nawe ni karibu muri twe. Igice cya kabiri ni umuntu nyine wumva ukeneye ubwo bumenyi. Hari aho dukorera hano Gikondo, bakunda kwita ku rya gatanu, ahageze yaza akatubaza amakuru tukamufasha. Ahandi dukunda gukorera ni mu bigo byigisha ibijyanye n'umurimo, gushaka imirimo, nka Kigali Employment Service Center hari ku Kimisagara. Uhageze turakwigisha. Ugeze kuri Musanze Employment Service Center ni abaparteneri bacu, ubu turimo gukorana. Ugeze Huye Employment Service Center naho ni uko nguko. Umuntu wese uhari mu mikoranire yacu n'ibyo bigo, twashyizeho gahunda yo kwigisha amaporogaramu atandukanye ukoresha nyine ukabona ibiraka vuba cyangwa ukabona akazi vuba. Ikindi bo basanzwe babigisha ibijyanye na CV, ariko iyo bateguye nanone gahunda ya Jobnet tuba duhari, uza kuri stand yacu tukakorienta. Noneho tuba dufite n'ahantu turi kwigishiriza ibyo bintu byose, ku buryo n'uwo munsi umwe gusa nabwo biba bihagije ku bijyanye no gushaka akazi. Turabikwigisha ugataha ubonye uburyo. Uwatugana nawe akeneye serivisi zacu ashobora kubona izijyanye na digital transformation services. Ni ukuvuga ngo ukeneye ko tukwigisha, ufite company ukaba ushaka guhugura abakozi bawe
mu bijyanye na tekinoloji iri basic iri advanced turabikora. Dufite abantu benshi tumaze gukorera, kandi iyo dukoranye uba wizeye ubaye nk'ufashije abandi, kuko ya mafaranga tuvanyemo niyo igice kimwe nicyo dukoresha mu kugira ngo tujye kwigisha abantu bari mu bice bitandukanye. Hakenera transport, hakenera ibikoresho byo kubigishirizaho, impapuro, amakayi. Ubwo urumva abo ngabo bashaka kutugana bashaka serivisi z'uko tubahugurira abantu mu bya tekinoloji, nabo ni karibu. Kapitali ni kimwe mu bituma bizinesi ikoreka, ariko icya mbere cy'ingenzi gikomeye ni ukugira igitekerezo. Rero Imana nta nubwo inatanga byose, hari n'umuntu usanga yahaye amafaranga ariko kugira ngo nyine izabesheho n'undi ntimuhe icyo gitekerezo, nubwo azi ubwenge yanize neza, ikakihera wa wundi udafite aho yakura ikintu. Mbere na mbere icyo nabwira abo ngabo ba mbere ni ukubohoka bakaganira n'aba bagenzi babo bajyaga bumva byanze, nubwo we yirwa yicariye mu rugo, ariko basi nyine nagenda arebe ba bandi badafite abagifasha. Uwo nguwo uri guhura n'ibibazo challenges, niwe ushakisha akavumbagura ibitekerezo. Iyo amwegereye nawe akamuhereza ya kapitali, bagafatanya, bazagira company cyangwa se social enterprise cyangwa se NGO ikomeye. Wa mubyeyi bombi bazunguka, kuko wa wundi utari ufite igitekerezo azagihabwa na wa wundi ubuzima bwariye, kuko iyo bwakuriye umva uravumbura ugasanga ufite ibitekerezo nk'ijana byanditse aho ngaho, ariko mugoroba wagera ukavuga ati nyine n'ay'abakene nyine ibitekerezo ijana urabifite, ariko ntabwo ubona uko wabishyira mu bikorwa kubera bwa bushobozi. Buriya nanone kugira ngo ubone igitekerezo cyo kugira ngo wihangire umurimo, ushobora no gusoma ikinyamakuru ibibazo bashyizemo, wowe ugahita uvuga ubwo ari ikibazo uhashaka igisubizo. Nko muri ino minsi harimo kugwa imvura nyinshi, umuntu ashobora kuvuga ati njye ariko buriya iby'imvura ari nyinshi wazana imitaka n'ibyo. Bivuze ngo rero nanjye inama nagira abo ngabo ni uko yemera kwiga umwuga. Ushobora kuba ubudozi, ushobora kuba ubukanishi, ushobora kuba ibijyanye na ubugeni. Ibyo bintu byose, iyi mpano yindi yabona ibasha kwigwa yabikora. Icya nyuma ni uko mu nama nagira abo ngabo b'icyiciro cyane, uretse ko bibasha no gukunda ku byiciro byose, ni ugusuzuma impano bifitemo. Buriya umuntu Imana wese yohereje hano ku isi yamuhaye impano izamutunga. Ikibazo hari igihe atabimenya. Rero ni byiza yuko buri muntu atahura impano imurimo akagerageza noneho kuyikoresha. Harimo abaririmba, harimo abashushanya. Mu gusoza, icyo numva navuga ni uko urugendo rwo kwiteza imbere ni ikintu umuntu afataho icyemezo, kandi abifata akiri mutoya, abiyobowemo n'ababyeyi, iyo atabafite abiyobowemo n'inshuti z'ababyeyi, abamurera. Rero ni ikintu umuntu yiyemeza, ku buryo njya mvuga ngo ku myaka 15 umuntu abaho mu mibereho myiza cyangwa mu ijuru ry'ababyeyi ntacyo aba yiganira, ariko nyuma yaho ku myaka 16 umuntu yari akwiye kuhagera abasha kugira icyo yumva yakwinjiza, yakwimarira. Noneho buri myaka 10 ukavuga ngo nzaba ngeze kuri iki ngiki. Kwa ngo niba mfite 16 kugera kuri 25 nzaba maze kurangiza amashuri, mbese ntakiri reka mbyite kuvuga ngo ntakiri gukererwa, ntakiri mu muhanda wo kwiga, kuko birantinza mu kwibeshaho, birantinza mu kwiteza imbere. Buri myaka 10 rero ukaba ufite ikintu wagezeho, ku myaka 35 ukaba ufite ikindi ugezeho, 45 ho uba ugomba kuba ukora ibintu uzi, uzaraga abana bawe bashobora kukwigiraho bagakora, akavuga ngo byatunze
papa byatunze mama, reka nanjye mbikore, reka mwigire kuko byarakunze kuri we. Ntabwo uba ugishakisha gutyo buri myaka 10 rero umuntu akwiye kugira gahunda y'ikintu ashaka kugeraho kugira ngo azagere kuri success cyangwa se ku ntego y'ubuzima bwe. Nicyo ngicyo numva nasoza nifuriza cyangwa se nsaba buri muntu wese warudukurikiye kwitaho. Ikindi noneho ndashaka no gushimira Isango Star mu kiganiro cyayo cyitwa Ejo Heza. Ni ikiganiro cyiza kubera ko giha umwanya abafite icyo bashobora kumarira urubyiruko, kuvuga bakababwira serivisi zabo, kandi n'ikiganiro giha umwanya na rwa rubyiruko kuba rwaza rukavuga ibyifuzo byarwo, ku buryo noneho babandi bafite icyo bashaka kuzakora bagikurikira, noneho bagatangira kwandika gahunda nshyashya bashobora gukora zafasha noneho rwa rubyiruko. Rero mukomerezaho ibikorwa muri gukora ni byiza kandi biri guteza imbere igihugu. Murakoze. Singaye gukora ngira ngo ukomeje gukurikira Isango Star TV by'umwihariko mu kiganiro Ejo Heza. Ngira ngo bamaze kumva Rukundo Eric Sebasore uko twaganira, akaba nawe uhagarariye nyine Bright Future Cornerstone uko muri kubibona. Aha ngira ngo vishe uno muryango impamvu wabayeho n'ikitumye nyine ubayeho kuri ubu ngubu, kugira ngo bivikaje ko bifite naho bihuriye n'ikiganiro cyacu, kwa gutekereza nyine ibyagirira akamaro urubyiruko kugira ngo rwiteze imbere, gire imyumvire yagutse ituma ejo habo nyine haba heza. Ngira ngo urugamba barwana narwo rugamba rw'intumbero y'ikiganiro cyacu. Ngira ngo vishe uko yatangiye aricyo twivuga tunavuga umunsi ku munsi. Wowe nk'urubyiruko reba ikibazo kiri muri societe, uvuga ati ikibazo ni gute nagikemura, utekereze umve uvuga ni gute nashaka igisubizo kugira ngo ikibazo gikemuke. Ngira ngo yatanze inama nyinshi, wowe ushobora kuba umunyeshuri wiga katari kujya kwiga gusa, ahubwo wiga unatekereza ese biniga nzaba iki, nzavamo iki, hazaza hanjye nzakora iki, atari kujya kwiga gusa. Ibyo si byagarutseho gusa no kuri ushobora kuba wararangije umvishe ko aribyo kibagufasha kuguhugura kugira ngo ugire imyumvire ituma wakwaka business yawe, cyangwa wamenye n'uburyo cyo wakitwara mu gihe ugiye gusaba akazi. Ngira ngo ni byinshi yagiye agarukaho ko afasha urubyiruko, si nibi byonyine no kuguhugura mu bumenyi. Bumenye uko turi muri isi ya digital, ntago wabaho rero muri iki gihe utazi gukoresha ikoranabuhanga. Ngira ngo baraguhugura, ushobora kuba warize cyangwa utarize, uko waba umeze kose baragufasha. Ni muri Bright Future Cornerstone. Ngira ngo kwifuriza nawe nsoza nifuriza umujene ushaka kudukukiye muri kano kanya kugira ibitekerezo byagutse ariko byagirira n'abandi akamaro, societe nyarwanda cyangwa abandi bajene bagenzi bawe akamaro, abo mwiganye, abo muturanye muri quartier, uvuga ati iyi community ni kinayikorera, ukiteza imbere nabo ukabateza imbere. Bityo nuva muri iyi si cyangwa muri ubu buzima tukagira icyo tuzasigara tukwibukiraho ko wafashije abantu. N'ikiganiro Ejo Heza, Chimiro wafashije kubanga ibyuma, akaba ari Olivier Shyaka kuri kamera kugira ngo amajwi n'amashusho bigereho bimeze neza. Nanjye nkaba nari Sibo Orogene. Iyi ni Isango Star TV, mukomeze kunogerwa na gahunda zayo, mugire amahoro y'Imana, muhahe muronke, mugire imyumvire yagutse kugira ngo ejo hanyu habe heza. Murakoze.